weight of pain falls down, and my heart can't make a sound. I hear your whisper soft and kind. My child, you're safe in my design. When the shadows cloud my view, Turabasuhuje cyane inshuti bavandimwe, aho muherereye mwese ku migabane y'isi itandukanye, abumva ururimi mvuga, turabasuhuje rwose, amahoro y'Imana abane namwe, tuyifurije umugisha w'Imana aho buri umwe wese ari, wowe tubonye bwa mbere, wowe dukurikiranye bwa mbere, ushobora wenda kuvuga ngo ese uyu muntu ni nde, reka mbibwire kugira ngo muganire n'uwo mwamenye, biza biba byiza cyane, biza bifasha. Ku mazina nitwa Ngene Grace, ndi umukobwa w'Abarundi b'Abahondogo, iwacu twari dutuye aho bita mu Mibonda, mu Turambo, kwa Muhire, ku mwami Muhire, uwo ni we sokuru, hariya mu Turambo abantu benshi barahazi cyane. Ndagira ngo ni uko nguko, data yarashaje yitwaga Mututsi wa Gakunzi, ndi umwishwa w'abanyabyinshi. Ese aho nabo bazahavuga, ndagira ngo nabo bazahavuga, niko kwibwirana neza mu muco. Nshatswe mu banyabyinshi kandi mfite abana batatu n'umutware. Murakoze cyane. Rero uyu munsi natekereje ko tuganira ku mugore mwiza. Yisirira abantu benshi bakunda kuyivugaho kandi ntabwo ari bibi, ni byiza. Umwe yobivugaho none ntiyagira ko ukuramo, undi yamuvuga none ukagira ko ukuramo, undi yavuga ukagira ko ukuramo. Tubaye mu buzima bwo kwiga buri munsi, kwiga buri munsi, noneho cyane cyane ibijyanye n'ingo, nta dogiteri mu rugo ubaho. Ntawe pe, sinzi ko nabaho nje, ntabwo mbizi, ahubwo twiga buri munsi, twiga ubwenge buri munsi, kuko urugo ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeje kitenda kurangira. Rero niyo mpamvu dukunda kwiga buri munsi buri munsi. Nkomeje kubashimira rero, ni ukuri abakomeje kudukurikira ko murabikora neza, mukore subscribe, abatarakanda mubanze mukande, kubera ko hari abantu benshi bazacikiza ikiganiro. Noneho wabivuga iriya mu kiganiro kirangiye ngo mudukorere subscribe, ukabwira ko ari abantu bagiye iboza akandaho gusa yareba introduction, nuko akabavuyeho utaragera gahandi ngo mwibutse ngo mudukandire. None ga nshuti bavandimwe, ntarageraga kure wenda ngo uje gucikiza ikiganiro utarumva, ndakwibukije wowe dukurikiranye, wowe utarakanze hariya, wowe ukiyabona subs hari ahantu hacameze nabi, ukandeho nimba utarakanzeho, kandi nimba warakanzeho ntukandega kabiri. Hari abantu nabo ngo bari mu gusubscribingura, nimba ari ugusubscribingura, nuko abakanze turabashimiye. Icyo dukeneye ni views, comment, share, nuko nico dukeneye. None abatarakanze mwama mukandaho musharinge, dufite ibitekerezo byiza, ntabwo ari bibi, ni byiza, ni ibyubaka imiryango yacu y'ejo heza, ni ibyubaka itorero, ni ibyubaka, ntabwo ari ibintu bibi, ni ibintu byiza tubasangiza umunsi ku wundi. Mukomeje kubikora neza rwose, kandi noneho muza mutwandikira hariya muri comment, kugira buriya ugira morale. Nza numva ngo bazaca umugani ngo amanyama aterwa n'umwambaro cyangwa ngo gute? Ni ukuri naba mbivuze uko bitari, sinibutse uwo mugani neza. None ga natwe kugira ngo tugume tugire imbaraga, nuko tubona mwamudushikira, mwamutureba comment zanyu, mwabikoze neza, mudukosorere hano, iki ngiki si uku, iki ni uku, uzotubwire kuri iki, ico mukereye naco ko tugomba kuvugaho twosangiza abandi. Wowe ushobora kuba ukizi, gisobanukiwe, ugashaka ko twogisangiza abandi. Ni ukuri pe, turabasabye mukitugezeho igitekerezo ciza cubaka, ari icy'ubwami bw'Imana, ari icy'imiryango yacu y'ejo hazaza, kugira ngo dukomeze dutere imbere. Iterambere ry'umuryango, iterambere ry'itorero, iterambere, iryo ni ryo terambere dushaka dushyira imbere kuruta ibindi byose. Rero nshuti bavandimwe, uyu munsi rero natekereje ko tuganira ku urugo, umumama mwiza mu rugo rwiwe. Ese hari umumama mubaho? Abamama babi babaho, gusa ntabwo ngiye kubatindaho, nta nubwo mbavugaho cyane, kuko ntaco twobigiraho, ahubwo tuba tureba umumama mwiza kugira ngo tugire n'ico two mwigiraho, kugira ngo noneho n'undi mubi nawe niyumva ujya mwiza yohinduka. Ariko nta mpamvu yo kuguma kubasangiza umumama mubi, kubera ko nta ciza nyine aba afite. Icya mbere, ese umugore mwiza ni umeze gute? Umugore mwiza, hari abenshi bavuga ngo ni uburanga, ni isura nziza, kuko abantu kenshi ugenda ubireba, ariko ntabwo ari byo. Mu by'ukuri umugore mwiza ntabwo ari isura ku buranga, umugore mwiza ntabwo ari inzobe, umugore mwiza ntabwo ari uwirabura, umugore mwiza, yego hari byinshi bagenda bashingiraho cyane, noneho bikurikiranyije n'imico, bazaba babaza ngo imiterere ya ba nyina ikagenda ikurikirana, ntabwo arico tugiye gutindaho hano. Ariko tugiye kuvuga umugore mwiza mu bijanye n'ijambo ry'Imana uko ritubwira. Umugore mwiza rero, icya mbere agira urukundo. Agira urukundo, iyo niyo point ya mbere. Uko wagize urukundo, ko ndamubona n'ibindi byose biri imbere ntaramvuga, uba wabishoboye. Umugore mwiza ni urukundo, akunda bose, yishimira bose. Ntabwo ushobora kuba gusa ngo ni urukundo wamwumva gusa ngo nimba akunze umugabo wiwe ngo birahagije. Nsubiye inyuma gato, hari abadamu benshi bazashaka, yamara kugera mu rugo akama yumva yarashitse iwe, wakunze n'umugabo we, ngo akaba bicara wenda tuvuge ngo hano noneho muri Kenya, urugero, kubera ko ariho ndi ndatanga ingero z'aho ndi, tuvuge ngo umugabo umuhungu yagushatse aba muri foyer n'abashiki biwe n'abarumuna biwe, noneho wamara gushika ukamubwira ati twakundanye turi babiri, aba ngaba barumuna bawe n'abashiki bawe simbakeneye. Mu by'ukuri ntabwo navuze ko tubatindaho cyane, uwo nguwo ni umugore mubi, ibyo nabyo bibaho. Ariko aho nari mbihereye, umugore mwiza akunda bose, yishimira bose. Ntabwo gusa ngo uzokunda umugabo wawe umwangire abavandimwe ngo uvuge ngo ufite urukundo, nta rukundo ruzoba rukurimo. Ahubwo umugore mwiza akunda bose, akunda abavandimwe bose, akunda umutware wiwe mbere na mbere, agafatira abavandimwe biwe, agakunda inshuti, agakunda abaturanyi, noneho uretse no ngo abavandimwe n'abaturanyi rusange, uwo nguwo iyo ni imiterere y'umugore mwiza, urukundo ku mugabo we no ku bana be. Ku bana, mu by'ukuri umugore mwiza aza yita ku bana. Cyane cyane muri ubu buzima turimo, hari abadamu benshi bataza baha agaciro kwita ku bana. Ushobora kuvuga ngo kwita ku bana biri mu buryo bwinshi cyane. Ugasanga abadamu twita abasirimu, muza muhura hano n'umudamu, wabona imyambarire yiwe, ibyo gaturebesha twebwe amaso, ukabona ko yari n'umudamu mwiza, usa neza, w'umusirimu, ibyo turebesha hano ku maso. Wahura n'abana be, bakubwira ngo, bashobora kukubwira ngo aba bana ni abanaka, ntubyemere. Kubera ukuntu uzi mama we, ariko abo bana noneho ishusho babonyemo ntiwemere ko ari aba wa mubyeyi. Inshuti bavandimwe mudukurikirana, twite ku bana. Umugore mwiza ni uwita ku rugo rwiwe, cyane cyane ku bana biwe n'umutware wiwe. Yego, n'abandi tubiteho, tubagirire neza, tubakunde, ariko cyane cyane mu nzu, mu wawe niho turi, niho tuhagaze, niho twatuvuga. Ese abana bawe ubitaho gute? Hari abadamu benshi muza muvugana, wamubwira ati: "Sewe, noneho ku imbeho uyu mwana arimo nta mupira, ni hano hari imbeho nyinshi, noneho ubu nyine uwo mwana atambaye umupira ni gute?" Ngo uwo mwana yarananiye. Umwana w'imyaka 4, 5, 6 aza ava ku ishuri, akama akingura igipangu akiruka, nta mupira, ntaki, akirirwa iyo ngiyo. Ese wa mubyeyi wowe dukurikirana, nimba ico kintu kigira koko, icaza umwana umwita, nta mwana uzi unanirana ubaho pe, ahubwo ni wewe nyine hozaho, kuko ndumva nta mwana w'imyaka 4 unanirana, nta mwana w'imyaka 4 unanirana. None se ko kunaniye afite imyaka 4, nageze imyaka 10, nageze 12, uzomugorora gute wa mubyeyi we? Nshuti bavandimwe mudukurikirana, twite ku bana cyane cyane. Tukazuhura n'umubyeyi usa neza, nuhura n'umwana imyambarire yiwe aracafuye, ngira ngo amaze iminsi atatoga, ahantu ari mu ibarabara, uko nyina yagiye he matembezi, cyangwa se yagiye mu mirimo. Ariko nimba unagiye mu mirimo, menya ngo abana ubasize hehe, ubasigiye nde, ubasize gute? Twite ku bana, kandi ikiruta byose tubaganirize. Kuganiriza abana ni iby'ingenzi. Umwana ubundi uza utangira kumuganiriza iriya myaka 4 yandi, uwo yandi ba babyeyi benshi bazavuga ngo uko yarananiye, ngo uriya mwana ni ikirara. Hariya neza nirwo rugero rwiza umwana aba agezemo kugira ngo umuganirize, nirwo rugero rwiza umwana aba agezemo kugira ngo yumve. Afite iriya myaka 4, wowe uvuga ngo uriya mwana ngo yarananiye. Ikindi kandi, dutekera abana, twite ku gutekera abana cyane, kugaburira abana mu rugo. Ndaza kugera ku mashuri naho. Buriya reka mbanze mvuge ku ishuri buke. Ejo bundi twagiye ahantu, mpura n'umudamu umwe w'umunyagihugu, nuko nsanga nyine baba bavuga ahantu. Rero nshuti bavandimwe, nari mvuze hejuru yo kugura ibiryo ku ibarabara. Ni ukuri, mu by'ukuri ufite ubushobozi, tekera umwana wawe, tekera umwana wawe kugira ngo abeho neza, agire afya nziza. Bino biryo bya hano ntabwo bifite isuku ihagije ugereranyije tuno utuntu tw'uturesitora batekeramo bino biryo by'aha ngaha ku mabarabara. Mu by'ukuri ntabwo bifite isuku nziza. Uwo munsi nyine wakiraniwe, wabonye nta mwanya, wabonye hari aho ugiye, wabonye nyine tuteka, ufite shuguri nyinshi, wobigura ntitukubujije. Ariko nimba ufite uburyo bwo gutekera umwana, tekera umwana guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatanu, nibyo byiza. Aba bana tuza tumenya ko nuko turera abana hano mu isi, tuzobibazwa nitugera mu ijuru. Hari abantu benshi bataza babimenya, bakaba bagira ngo gukorera Imana gusa ni mu ikanisa. Habe n'uko twakoreye ingo zacu, n'uko twakoreye, twitaye ku bana bacu, ko twitaye ku muryango wacu, ko twitaye ku batware bacu, ibyo bintu nabyo tuzabibazwa mu ijuru. Inshuti bavandimwe, mubyumve cyane. Ni abadamu aho ngaho cyane narimbwiye, nibo bireba cyane, hari kwita ku bana, gutekera ku bana, gutekera abana. Nuko ikindi kandi, umugore mwiza aza amenya ibyo avuga n'aho abivugira. Umugore mwiza ntagomba kuvugavuga. Ni ukuri, mu by'ukuri hari ahantu uza ugera, nimba ari ahantu runaka gusa ugeze gutya, umuntu akama agakubita amagambo 10, ukavuga: "Se uyu muntu ko bizagenze gute?" Uze witonda, ukamenya aho uvuga n'aho uvugira, n'ibyo uvuze n'aho ubivugira. Uzi ko kugeza ubu ngubu hari abadamu benshi, hari abagabo benshi bagica imanza z'abagore, ukamwumva abandi bagore barakomanze, umugabo aryamye, ngo uravuga ibyo wavuze, umugabo akaza aja mu manza. Birahari, hari aho byabaye ejo bundi inzi, barabyutse, umugabo ngo aricara ngo avuge ngo ibyo yavuze, ngo baje kubaza umugore ngo ibyo yavuze. Utekereze nk'urwo rubanza ko muricaza umuntu w'umugabo mu rubanza ngo umugore hari ibyo yavuze. Mwa babyeyi beza, mwe gukoza isoni abagabo banyu, ibyo muvuga buriya nibo ingaruka ziri kuri bo. Habe no mu bandi bagabo, kuri bazavuga ati: "Kuriya runaka nta mugore agira." None umugabo ukija guca imanza z'abandi bagore ngo waravuze, ayo magambo uvuga ni bene ayahe? Wowe ibintu bitari kuri gahunda. Tumenye ingo zacu kuruta uko tuvuga ibintu zo mu ngo z'abandi bitatureba. Bizodufasha kubaka imiryango yacu myiza. Ikindi kandi, umugore mwiza aza aca bugufi kandi aza avugira hasi, apana kwa mupanda ngo uzoze wamuvuga uvuge n'ibintu bitari ku murongo. Vuga bukeye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo kuvuga neza, ngo gusubizanya neza bihosha uburakari. Kuvuga neza, kuvuga utuje ni byiza kandi bikumvikana. Ntukaze utekereza ko kuvuga cyane ari byo cyane byatuma wumvirwa. Ubushize muri Amerika hari umudamu wambwiye w'inshuti yanje, nza nkunda gukoresha ingero ngo muri Amerika cyane nkagira inshuti zanje, abana bagiye twakuranye benshi. Twari tuvuze ko hejuru y'umugabo nyine n'umugore bakoroganye batumvikanye, akaza akomeza kumbwira nyine ngo ibyo bapfuye, ngo umugabo agaza avuga ngo funga, umugore nawe ngo akavuga ngo funga, yamutuka ikindi gitutsi nawe ngo akakimusubiza. Nuko ibitutsi biza binanira rimwe, nuko amunanirwa, nuko habe n'ubwo wovuga ngo vuga kino gitutsi ndaguha ifaranga. Hari aho uza akunda kubibona nyine hano kuri aya mabarabara yo kuri YouTube, abantu baba batukana, ukamwumva we bakubwira ngo vuga iki gitutsi nguhe ifaranga, umva nje ntobasha no kukivuga. Noneho ngo umugabo yaza yamutuka, nawe ngo akamusubiza ikindi gitutsi nyine, byarangiye batandukanye. Nari maje se byagenze gute? Ngo umugore ngo bagazatukana nyine, ngo umugabo yamutuka ngo gutya, nawe ngo akamutuka gutya. None inshuti bavandimwe, aho nari mbikuriye, umugore mwiza ni ukuri aza asubiza neza kandi bikumvikana kuruta uko wavugira hejuru. Ntugatekereze ko kuvugira ku ijwi rirerire aribyo bituma wumvikana kuruta kuvugira hasi. Nuko umugore mwiza rero akunda bose, akunda bose, akihangana, agaca bugufi. Umugore mwiza adaca bugufi. Kandi uko abagore beza hano mu ibarabara, uzuhura n'umugore n'ubwo utamubwira ko tuzi ngo uyu mugore ni muzima, uyu mugore si muzima. Abagabo hano mu muhana bazi ngo uyu mugore ni muzima, bazi ngo si muzima. Kuri ibintu byose hano mu isi gusa ntibo bitubwira, ariko buri umwe wese aba afite catégorie arimo. None inshuti bavandimwe, mureke twubake imiryango yacu neza, kuko izi ngo zacu abadamu dufite uruhare 80%, abagabo bakagira, ndagira ngo dufite 60 bakagira 40, nimba ntibeshe neza. Dukoze n'ubushakashatsi, 80% abagore dufite uruhare rwo kubaka imiryango yacu myiza kuruta abatware. None inshuti bavandimwe, mu by'ukuri umugore mwiza udukurikiranye muri iki kiganiro, numva kino kiganiro uvuga ngo ese ndi muri iyihe catégorie koko? Sinaba muri iyi catégorie yo kuvugira hejuru? Sinaba muri iyi catégorie yo kutamenya aho mvugira? Nigeze kuja gusura umuvandimwe gutya n'undi, turi kumwe n'undi muvandimwe wanje, tugerana ahantu mu rugo nyine rw'abavandimwe, turabasuye. Igihe cyo gusohoka baraduharagura, barahagurutse kuduherekeza nyine, umugabo ndetse ni nkaho wahagurutse mbere. Umugore yambaye ngo sigara, ngo sigara, ngo usigarane abana, ngo ndagenda ngiye no guhaha. Ariko ndebe sansa bivuzemo, ndavuga ngo ndahumiwe nawe. Ariko yari bene wa mugabo nyine utopfa kuvugirwamo, ngo ndagaruka ubone kuja guhaha. Ico gihe aramunanira nyine, mbona umugore asigaye nko mu isoni. Ariko nabonye ukuntu avugiye hejuru, yabwira umugabo ngo asigare ari uherekeza, umugabo asigare mu bana. Yewe, ntavuze ati nari nshakaga kuja guhaha, sinzi aho nsiga umwana nyine, hari ukuntu wobivuga. Ariko iyo hari sens yabivuzemo, ndavuga ngo ndatanga. Ariko wa mugabo nyine aramunanira, amaye adusohoraga igipangu, nimbaga yaragarutse yarafata arasigara n'abana. Ariko icyo nari nshatse kuvuga ni iki? Sinshatse kuvuga ngo tumufate abana. Menya aho uvugira ibintu, menya ngo se rino jambo mvuze muri iyi sosiyete, muri aba bantu ntibongaye. Ni ukuri hari umudamu umwe uzubuka ucya mwicaye, umugabo yavuga ijambo mvuga nawe ikintu ateruye kera, tukaba tumenya ngo uri mu yihe catégorie. Ubwenge mu by'ukuri buzabwirwa. Ushobora kubabwira ko mukavuga ngo se kuriya ngo uteye gute, ngo kuri we ngo yageze hehe, ngo se kuri we ngo bamenye se ngo ni mwiza, ngo bamenye se. Kubera nyine abantu, imiterere y'abantu, ntawuzi uvuga ngo akundwe na bose cyangwa ngo yumvwe na bose. None inshuti bavandimwe, wewe wumva, wowe dukurikiranye, wowe ukunda kwiga, hari ako ukuramo kawe kandi kakakugirira umumaro. Ikiganiro cyacu ni nkaho tugisoreje hano. Tuzogaruka indi part. Noneho dufite kuvuga ku mugore mwiza mu bwami bw'Imana. Hano ni umugore mwiza mu rugo rwiwe, mu muryango wiwe, ariko noneho dufite kuvuga ku mugore mwiza mu bwami bw'Imana. Turabakunda cyane inshuti bavandimwe, muradukurikirana umunsi ku wundi. Support yanyu, ko muratureba, mugume muturebe. Comment zanyu, ibitekerezo byanyu, inama zanyu nziza turazikeneye cyane kandi turazibasabye. Thank you, murakoze cyane kudukurikirana. Shalom shalom, amahoro y'Imana abane nawe.